Njyewe iriya ntambara nayibayemo, nayikuriyemo. Intambara iri muri Kongo nanayirasiwemo. Intambara iri muri Kongo akenshi na kenshi ishingiye kuvuga ngo uyu ni Umututsi. Njyewe ubwanjye nakoranaga nabaye muri FARDC. Barabizi, twigeze kuvanga muri RCD, twari turi kumwe na ziriya ngabo za Kongo, bari abo kwa Gisegeti bavugira inga. Umuntu muba muri kumwe, muri ku kazi kamwe, muri ku patrol, ukumva ari kugenda kuvugira mu matwi, mu mugongo, kandi wenda uramuyoboye. Njye nari platoon sergeant. Bakabamereza nkabajyana ku kazi, ukaba uyoboye ingegera, ziriya ngegera nazita ingegera. Ukumva ari kugenda kuvugira mu matwi ngo yo ngo uzamutuse. Ngo yo ngo uzamutuse. Ikibazo si uyu musenzi, njyewe ndamuyoboye, none ari kumbwira ngo uzamutuse, ngo uzarwande. Ukavuga ati ahubwo uyu mukaritasi azanandasa. Uzi kuyobora umuntu, yarangiza akagenda ari kukubwira ngo uri Umututsi, ngo uri buriya kiriya kintu. Abakongomani iriya ngeso barayigira, nta nubwo bazayicikaho, wagira ngo ni uburozi babahaye. Ugasanga uri kumwe n'umuntu mu kazi, ariko ntimuri guhuza. Kumva sometime ngo yo uzamutusi, ngo uzarwande. N'icyo uyu munsi Niyo mpamvu iriya ntambara yo muri Kongo na biriya byo kuvuga ngo bafashe ngo ingabo ngo z'inyeshyamba ngo bazivanze mu za leta, biriya ntacyo bimaze.